tumenye inyigisho za kiliziya urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya waba se ugishidikanya ku kunyigisho kiriziya itugezaho tege amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za kiliziya? abavandimwe bakunze baradiyemari ya rwanda ijwi rya gikirisitu ribaherekeza muri hose nimugire amahoro y'imana kirisitu yize akozwe bifurije ikaze mu kiganiro tumenye igisho za Kiliziya. mu kiganiro cy'uno munsi turakomeza kwibanda ku ngingo irebana no guhamya ukwemera kwa gikirisitu igira iti imana data reka dutangire ikiganiro twiyambaza aho mutagatifu tunatega amatwi ijambo ry'imana ryo mu ivanjiri ya matayo mutwe makumyabiri n'umunani ngo rino roho mutagatifu usanganye imitima yabo ukemera ngo ukunde ohereza aho wawe byose bibe ishyaya n'isi zabone guhinduka dusabe imana amenyesha abakemera roho mutagatifu turagusaba nawe gukunda ibitunganye no kwegerwa nawe iteka ku bwa yuzu kirisitu umwami wacu amen mu ivanjiri ya matayo mutwe makumyabiri n'umunani murongo wa cumi na gatandatu kugeza ku makumyabiri yezu aha ubasha intumwa ze kandi akazibwiriza kubatiza abazemera mu izina ry'imana data na mwana uraho mutagatifu umwanditsi mutagatifu matayo aragira ati nuko abigishwa cumi n'umwe bajya mu ngarerereya ku musozi yari yarabarangiye bamubonye barapfukama bamwe ariko bashidikanya yeza arabegera arababwira ati ububasha bwose mu ijoro no ku isi nuko rero nimugende mwigisha amahanga yose mubatize mu izina ry'imana data nta mwana ntaro mutagatifu mubatoze gukurikiza ibyo nabategetse byose dore kandi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku ndunduro y'ibihe bavandimwe twifashishije gatigisi makiriza gatolika dukomeje ibiganiro bidufasha gucengera ukwemera kwacu turimo kwibanda ku gice cya mbere cya gatu gisimu ya Kiliziya Gatolika kireba no guhamya ukwemera akaba ari igice gisobanura indangakwemera n'amahame kwacu kwa gikirisitu nyuma yo kuganira ku ngingo ziri mu mutwe y’igice cya mbere kigira kiti ndemera twemera uno munsi turakomeza igice cya kabiri kireba no guhamya ukwemera kwa gikirisitu twibanda ku ngingo igira iti imana data muri iki kiganiro muri kumwe na padiri Senani nani umuyobozi wa gahunda za radiyo mariyo rwanda data yari isanzwe y'ububya ye mwemerimana mariya rwanda dukomeje ikiganiro inyigisho za kiliziya aho uno munsi tugiye kwibanda ku ngingo ivuga iti imana data igice cya mbere cy'ikiganiro cy'uno munsi turazirikana amagambo twifashisha dukora ku kimenyetso cy'umusaraba duhamya ko imana rimwe mu butatu butagatifu tugira tuti ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu igice cya kabiri turibanda ku ngingo irebana n'uburyo imana mwana yaduhishuriye imana data ku izina ry'imana data na mwana na naruhomu mutagatifu abakirisitu babatizwa mu izina ry'imana data na mwana ari umutagatifu nk'uko ayo magambo ari mu ivangiri ya matayo umutwe wa makumyabiri n'umunani umurongo wa cumi n'icyenda kera basubizaga ngo ndabyemera ku bibazo bitatu babazwaga byabasabaga guhamya kwemera abafitiye imana data nta mwana na n'ari mutagatifu kuko mutagatifu cezare wi arire abivuga ukemera kw'abakirisitu bose ushingiye ku butatu butagatifu abakirisito batezwa mu izina ry'imana data nta mwana nawe mutagatifu ntabwo babatizwa mu mazina kuko hariho imana imwe data ushobora byose n'umwana wawe na nawe mutagatifu ubutatu butagatifu mu mwana imwe ni abapersona batatu mu mwana imwe umuperezida wa mbereimana data umuperezida wa kabirimana mwana yezu kirisitu n'umuperezida wa gatatu Roho mutagatifu ibanga ry'ubutatu butagatifu rwose ni ibanga remezo ry'ukwemera n'ubuzima bwa gikirisitu ni ishingiro ryo kwemera kwacu kwa gikirisitu ni ryo banga cyangwa ihame remezo mu yandi mabanga cyangwa amahame y'ukwemera kwacu nk'abakirisitu gatorika ubutatu butagatifu ni ibanga rihishe mu mpanu ubwayo. bityo rero ni isoko y'andi mabanga yose y'ukwemera rikaba urumuri ruyamurikira ni inyigisho shingiro kandi y'ingenzi mu rwego rw'amahame y'ukwemera amateka yose y'umukiro ni amateka y'inzira n'uburyo imana y'ukuri kandi imwe rukumbi data na mwana mutagatifu yigaragarizamo iyunga kandi ikunga ubumwe n'abantu bihannye kandi bakanga icyaha yifashishije ubutumwa bwa mwana na ro mutagatifu imana data isohoza umugambi wayo wuje urugwiro wo kurema gucungura no gutagatifuza abantu abakurambere ba kiliziya bifashishije aya magambo abiri teologiya na oyikonomiya mu gusobanura ibanga ry'ubuzima nyakuri bw'imana teologiya no gusobanura ibikorwa byose by'imana yigaragarizamo kandi igasangiza ubuzima bwayo o ekonomia teologiya ni ijambo risobanura ibanga ry'ubuzima bw'imana muri yo ubwayo imana imwe mu butatu buta naho o ekonomia ikaba ari ijambo risobanura

mu bantu tugereranyije umuntu agaragazwa n'imikorere ye kandi uko tugenda turushaho kumenya umuntu niko turushaho kumenya n'imigenzereze ye

bavandimwe bakunzi ba radiyo mariya rwanda kuko twabivugaga abakurambere ba kiliziya bifashishije amagambo abiri bagerageza kudusobanurira imana bavuga bakorese ijambo teologiya rigerageza e, gusobanura imana ubwayo muri kamere yayo ndetse na oikonomiya mu gusobanura ibikorwa byayo ibikorwa imana ikora ibikorwa by'imana pishura iyobera ryayo bishobora ko ari imana umuremyi udasumbwa umubyeyi w'impuhwe kandi na none iyobera rya kamere imana yayo rigafasha mu gusobanukirwa ibikorwa byayo tugasobanukirwa ko ibyayo byose ari urukundo nako mu buzima bwacu bw'abantu umuntu agaragazwa n'imikorere ye ariko kandi uko umuntu ateye ko tugenda turushaho kumenya umuntu ibi noneho bikadufasha kumva ibikorwa bye cyangwa imigenzereze ye nk'uko nyandiko y'inama nkuru y'abereye Vatikani ubwa mbere ibisobanura ubutatu buta agatifu ni iyobera nyakuri ry'ukwemera ni rimwe mu mabanga cyangwa mu mayobera ahishe mu mana kandi adashobora kumenyekana niba adahishuwe n'imana ubwayo imana ubwayo niyo yatwihishuriye ko ari imana imwe mu butatu butagatifu umuntu akoresheje ubwenge bwe ashobora kugera ku guhamya ko hariho imana imana yaremye byose ariko ibanga ry'ubutatu butagatifu ni ibanga ryo kwemera twahishuriwe n'imana ubwayo ntabwo bishoboka ko umuntu yakoresha ubwenge bwe ngo agere kuri uko nguko guhamya ko hariho imana imwe mu butatu butagatifu koko rero imana yashyize ibimenyetso bya kamere nyabutatu yayo mu byo yaremye no mu byanditswe byayo dusanga mu isezerano rya kera cyakora ibanga ryo kuba iriho nk'imana butatu butagatifu ntiyobera ritacengerwa n'ubwenge bwonyine ndetse ntiryacengerwa n'ukwemera kwa isirahiri mbere yo kwigira umuntu k'umwana w'imana n'ubutumwa bwa bw'arumutagatifu imana ni uhoraho mu butatu butagatifu mwana umwana arumutagatifu imana yagiye itwishishurira gahoro gahoro iryo banga ry'ubutatu butagatifu ntabwo umuntu yaricengera n'ubwenge bwe bwonyine kandi na mu isezerano rya kera n'ubwo imana nyine ari uhoraho ari imana imwe mutatu butagatifu kandi imana data na mwana ari umutagatifu bakaba bigaragaza guhera no mu isezerano rya kera ariko mu isezerano rya kera mu uko kwemera kwa Isiraheli ntago babashaga kugera kuri uko kuri iryo banga mbere y'uko nyine imana ubwayo yihitwishishurira ni mu isezerano rishya noneho duhishurirwa ku buryo bugaragara ko imana ari imwe mu butatu butagatifu imana data na mwana yezu kirisitu na roho mutagatifu imana mwana Yezu yigize umuntu aduhishurira byimazeyo data wa twese kandi aduhishurira ko aduhishurira na roho mutagatifu tumaze kuzirikana ku buryo imana data muri uko nguko guhamya ko ari imana imwe ubutatu ubutagatifu ari imana ubwayo biduhishurira mu kuzirikana kuri iyo ngingo twasubiye mu magambo dutangira aho dukora ku kimenyetso cy'umusaraba tugira tuti ku izina ry'imana data nta mwana uba ubutagatifu tukaba duhamya ko ari imana imwe mu butatu ubutagatifu turakomeza ku gice cya kabiri tuvuga ku kwihishura kw'imana nk'ubutatu ubutagatifu tuvuga uburyo imana mwana imenyekanisha cyangwa duhishuriye imana data ariko turakomeza iyo ngingo nyuma y'akaruhuko gatoya singizwa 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 mwana singizwa رتمتببف مرابسنفس سنسدف

bavandimwe bakunzi ba radiyo mariyo rwanda dukomeje ikiganiro tumenyesha za kiliziya hano munsi turimo kuzirikana ku ngingo ivuga ku data imana data yaratwiyishyuriye duhishurira ko iyo nzu umwe nta mwana nawe mutagatifu imana bemera nk'abakirisitu gatorika yaratwishuriye yaratwimenyekanishije nk'imana imwe mu butatu buta kuri ino ngingo reka duhere uno munsi kuvuga ko imana mwana imenyekanisha imana data kwita imana data bizwi mu madini menshi imana mu rurimi rw'igifaransa la divinite cyangwa redeyiti mu cyongereza yakunze gufatwa nk'umubyeyi w'ibigirwamana n'abantu muri isi imana yiswe data kuko ariyo yaremye abantu bose nk'uko tubisanga mu gitabo cy'ivugururamategeko Umwanditsi mwanditse umutagatifagira ati be bwoko bwibipfapfa bw'ibipfapabe bwoko bw'abanyabwenge buke uko mwitura uhoraho si we so wakubyaye si we se wakubyaye si we wakuremye akagukomeza intege no mu gitabo cy’umuhanuzi marakiya mutwe wa kabiri umurongo wa cumi naho bahamya bita imana data bavuga bati twese se data si umwe ntitware se n'imana imwe none se kuki tugambanirana tukica isezerano imana agiranye n'abasekuruza bacu byongeye kandi imana ni data kubera isezerano n'amategeko byahawe isirahiri umwana wayo w'imfura imana yita isiraheli umwana wayo nk'uko dushobora nko kwifashisha igitabo kiri mu kamisirimu twa kane mirongo makumyabiri na kabiri aho umwanditsi mutagatifu agira ati ubwo uzabwire Farawo uti uhoraho aravuze ati umwana wanjye w'imfura ni isiraheli imana yiswe kandi se w'umwami wa isiraheli ariko by'umwihariko imana ni umubyeyi w'abakene uw'imfubyi n'uwapfa akazi irengera ibigiranye urukundo mu gitabo cya kabiri cya samweri umutwe wa karindwi umurongo wa cumi na gatatu kugeza ku murongo wa cumi na kane bahamya iyo ngingo mwanditse umutanga tubagira ati uwo ni we uzubakira inzu izina ryanjye kandi nzakomeza ingoma ye iteka ryose nzamubera umubyeyi nawe ambere umwana nakora nabi nzamukosora muhanisha inkoni nk'abantu kandi mukubite izitamwica ayo ni amagambo ihoraho yabwiye dawudi avugwa ku muhungu we salomoni wamusimbuye ku ngoma no muri ya mirongo itandatu n'umunani mirongo itandatu nabwo bahamya ko imana ari umubyeyi umubyeyi wita ku mfubyi n'abapfakazi ikabarengera ibigiranye urukundo wanditse umutanga turagira ati ni umubyeyi umenye imfubyi akanarenganura abapfakazi ngo kuko imana imeze mu ngoro yayo ntagatifu. atifu muri uko kwita imana data imvugo yo kwemera igaragaza ibintu bibiri by'ingenzi imana ni intangiriro y'ibintu byose n'umutegetsi w'ikirenga ikaba kandi yuje ubuntu n'urugwiro mu bana bayo bose urwo rukundo rwa kibyeyi rw'imana rushobora kandi gusobanurwa n'imigenzereze y'umubyeyi w'umugore igaragaza kurushaho ibanga ry'imana kimwe n'ubucuti burangwa hagati y'imana n'ibiremwa byayo nuko rero imvugo y'ukwemera ikomoka no ku myumvire y'ababyeyi usanga ku ruhande rumwe ari aribo bambere bahagararira imana imbere ya muntu twita imana umubyeyi ariko mbere na mbere iyo mvugo no kuyumva tuyihera ku mubyeyi wacu utubereye umubyeyi utubyaye ku bw'amaraso cyangwa se uwo twamenye utwitaho nubwo ataba yaratubyaye ariko uwo mwana yakuze akaba adafite ababyeyi haruba ng’uwo mwitaho nawe nyine uba amubereye umubyeyi ababyeyi rero bafite twavuga umuhamagaro ukomeye wo kuba bahagarariye imana kandi imana akaba ariyo icyitwa ububyeyi cyose gikomokaho icyakora kwita imana umubyeyi iyo myumvire inavuga ko ababyeyi ari abantu bashobora guteshuka ku nshingano zabo bityo bakaba bahindanya isura y'ububyeyi birakwiye rero kwibutsa ko imana isumba kure imyumvire y'abantu ku byerekeye imitandukanire y'ibitsina imana si umugabo cyangwa umugore ni imana nyine imana rimwe na rimwe yigaragaza nk'umubyeyi w'umugabo umutegetsi w'ikirenga intangiriro y'ibintu byose ariko kandi ikanigaragaza nk'aho ari umubyeyi w'umugore ufite impuhwe wita ku bana be ibyo ni ukugereranya kugira ngo twumve nko turi abantu twumve ko duhereye nyine ku byo tubona mu buzima bwacu bwa buri munsi ariko imana isumba kure iyo myumvire y'abantu imana ni umubyeyi usumba bose si umugabo si n'umugore ububyeyi bwayo twavuga ko bukubiyemo ubwo bubyeyi umugabo agaragaza ko ufite imbaraga n'igitsure ndetse n'ububyeyi bw'umugore muri uko kurangwa n'impuhwe kurangwa n'ineza kwita ku bana imana isumbye iyo mvugo ya muntu imana n'umubyeyi ku buryo koko nyabwo ni yo soko ikitwa ububyeyi cyose ububyeyi bw'imana busumba kure ububyeyi bw'abantu kuko ariyo nkomoko yabwo n'icyitegererezo cyabwo nta muntu ushobora kuba umubyeyi nk'imana ibyo tuzirikana ko imana ari umubyeyi kandi ko ari isoko y'ikitwa mubyeyi cyose dushobora kwifashisha amagambo yo mu ijambo ry'imana amagambo yo muri biriya nko mu gitabo cy'umuhanuzi Isayi umutwe mirongo itandatu na gatandatu umurongo wa cumi na gatatu mwanditse umutangatu baragira ati uko umubyeyi ahumuriza umwana we nanjye niko nzabahumuriza maze muri yero uzare muzahumurizwe naho muri za buri y’ijana na mirongo itatu n'imwe za buri ijana na mirongo itatu n'imwe umurongo wa kabiri mwanditse umutangatu bakagira ati buhoraho umutima wanjye ntacyo wakwiratana n'amaso yanjye ntacyo arangamiye ntabwo ndarikiye ubukuru cyangwa ibintu by'agatangaza bindenze ahubwo umutima wanjye uratuje kandi uriyoroheje nk'umwana w'igitambambuga mu gituza cya nyina za buriya ijana na mirongo itatu n'imwe umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa kabiri na none ya makumyabiri na karindwi umurongo wa cumi iragira iti naho data na mama bantererana uhoraho we yanyakira umwibarwa wa paul kagame ntikibonye feze umutwe wa gatatu w'umurongo cumi na kane nabwo paul kagame agahamya ko imana ariyo ikitwa ububyeyi cyose gikomokaho agira ati ngiye impamvu itumye mpfukamu imbere y'imana data yo ikitwa ububyeyi cyose gikomokaho ari mu ijoro ari no ku isi mu gitabo cy'umuhanuzi izayi umutwe wa mirongo ine n'icyenda mirongo cumi na gatanu nanone bakongera kutwibutsa ko imana idufitiye impuhwe nubwo bijya bibaho ubundi ntibisanzwe ko umubyeyi w'umugore yakwibagirwa umwana yonsa nubwo umubyeyi wawe yakwibagirwa yagutererana imana yo n'indahemuka izakomeza ikwiteho niyo iki tw'ububyeyi cyose giturukaho mwanditse umutangatifa aragira ati mbese ye umugore yakwibagirwa umwana yonsa ese yaburira impuhwe umwana yibyariye kabone naho we yarengwaho byewe sinzigera nkwibagirwa ayo ni amagambo ahumuriza twese abantu by'umwihariko uri mu kaga watereranywe ndetse akaba yaranateranywe n'ababyeyi be uwo ababyeyi baburiye impuhwe ntibamwiteho ndetse akaba atarana ab'amenye uhora aho aratubwira ngo niyo umubyeyi wawe yakwibagirwa yagutererana uhoraho aho ntabwo azigira kwibagirwa akwitaho aragukunda yezu yahishuye ko imana ari data mu buryo butangaje imana kuba ari umuremyi byonyine si byo bituma iba data ahubwo ni data iteka ryose kubwisana ifitanye n'umwana wayo ukeneye na yesu kirisita akaba mwana kubera isano afitanye na se nkuko Yezu abitubwira mu ivangiri yuko yanditswe na matayo mu twa cumi n'umwe murongo makumyabiri na karindwi agira ati byose nabyeguriwe na data kandi ntawe uzi mwana keretse data nta n'uzi data keretse mwana mwana ashatse kumuhishurira mu kuvuga data na mwana hari ubwo mu mvugo yacu nk'abantu cyangwa no mu myumvire yacu twumva harimo uko gusumbana oya imana data ndetse n'umwana na ro mutagatifu basangiye kamere imwe kamere mana ntawusumba undi hari ubwo bumwe ariko ni abapersona batatu batandukanye ariko bunze ubumwe akaba ari imana imwe mu butatu butagatifu niyo mpamvu yatumye intumwa zihamya ko yezu ari jambo wariho kuva mu ntangiriro wabanaga n'imana kandi ijambo akaba imana ko kandi ari we shusho y'imana itagaragara ko ari we buranga bw'ikuzo ry'imana n'ishusho rya kamere yayo koko rero mu ivanshiri uko yanditswe nayo hano mu mutwe wa mbere umurongo wa mbere mwanditse iyo hana ko jambo yariho kandi ari imana agira ati mu ntangiriro ya byose jambo yariho kandi ijambo yabanaga n’Imana, kandi jambo akaba imana kuvuga mu ntangiriro ntago ari mu ntangiriro yo mu gihe ahubwo ni ibi bisa ntayamvuga twifashisha mu kwemera tuvuga ko ari imbere ya byose ni intangiriro twavuga itagira intangiriro kuko iyi tuba tuvuga imana kandi imana n’uriho. mu ibaruwa paul ntouyandikiye abanyakorosi umutwe wa mbere umurongo cumi na gatanu bongera kutwibutsa ubwo bumwe buri hagati y'imana data ndetse n'imana mwana paul agira ati “Niwe shusho ry'imana itagaragara muvuka mbere mu byitwa ikiremwa cyose abavuga Yezu yesu kirisitu ko ari shusho y'imana itagaragara akamuvuka mbere mu byitwa ikiremwa cyose nabwo ntabwo umuntu yabona imvugo ibivuga bisobanura neza kuko imana ari uhoraho imana kandi ntigira intangiriro ntigira n'iherezo n'umwe wari wanditse bayihabereye umutwe wa mbere murongo wa gatatu nabwo umwanditsi mutagatu yongera kudusubiramo ubwo bumwe buri hagati y'imana data n'imana mwana kuko turimo kuzirikana ku buryo imana mwana ahishura idata mwanditse umutaka tubera aragira ati mwana uwo niwe buranga bw'ikuzo ry'imana n'ishusho rya kamere yayo ni nawe kandi uhagaritse byose kubasha bw'ijambo rye amaze rero kuhagira abantu ibyaha byabo yicaye uburyo bwa nyirikuzo mu ijoro nyuma y'uko guhamya ko yezu ari ijambo w'imana uhoraho ko hari ubumwe hagati y'imana data n'amwana kuko intumwa zibihamya mu mirongo y'ibitabo n'amabaruwa tuvuze dusomye nyuma rero kiliziya narwo ikurikije uruhererekane ruturuka ku ntumwa yakomeje kubihamya mu nama nkuru ya mbere ya kiliziya abereye iniseya mu mwaka wa magana atatu na makumyabiri na gatanu kiliziya nayo yahamije ko umwana asangiye kamere na se ndetse n'inama nkuru ya kabiri ya Kiliziya yabereye i constantineauble umwaka wa magana atatu mirongo inani na rimwe yakomeje ayo magambo mu ishyirwaho yinise kandi ihamya ko umwana w’ikinege w'imana mbere ya byose imana data yari isanzwe imubyaye ni imana ikomoka ku manan'urumuri rukomoka ku rumuri ni imana nyakuri ikomoka ku mwana nyakuri yarabyawe ntiyaremwe basangiye kamere na se ko twabizirikanye iyo ndangakwemera ituruka indangakwemera ndende iri mu zo dukunze kwifashisha mu gitambo gitambukirukarisitiya ituruka kuri izo nama ebyiri nkuru za Kiliziya za mbere inama yabereye iniseya mu mwaka wa magana atatu na makumyabiri na gatanu inyabereye constantineauble mu mwaka magana atatu na mirongo inani na rimwe hakaba hava rero indangakwemera yanise constantine idusobanurira igenda dusobanurira indangakwemera ingingo zigize indangakwemera yacu tukaba twazirikanaga ku buryo imana mwana yahishuye data kandi aduhishurira data kandi tukongera gutsindagira ko hari ubumwe hagati y'imana data na mwana ndetse na romu tagatifu abavandimwe bakunze ba radiyo nkuru rwanda tugeze ku musozi w'ikiganiro cy'uno munsi aho twaganiriye ku ngingo ivuga ku guhamya ukwemera kwacu kwa gikirisitu tuvuga by'umwihariko ku data imana data yatwishyuriye ariko ikaba yaratwishyuriye ko ari imana imwe mu butatu butagatifu data yunze umwe na mwana na roho mutagatifu turashimira mwese mwaduteze amatwi muri kiganiro cyatuma inyigisho za kiriziya cy'uno munsi aho twibanze ku kuvuga ku ngingo ivuga ku data ariko tunazirikana ko imana yatwiyishyuriye nk'imana imwe mu butatu agatifu kandi mwese mukomeze kugira imyiteguro myiza ya noheli ndetse n'ubunani mwese mwese imana umugisha dukomeze rero kuba bahamye bo kwemera kwacu twemera imana imwe mu butatu butagatifu natwe twunge umwe n'imana bidufashe kunga umwe hagati yacu ndabashimiye kandi mbifurije umugisha w'imana mwari kumwe na Padiri dirise nane furem muyobozi wa gahunda za radiyo Mariya rwanda ntaho ubutaha tumenye inyigisho za kiliziya urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya waba se ugishidikanya kunyigisho kiriziya itugezaho tega amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za kiliziya